barankubitaga bakanzirika mu giti bakankubita banziritse mu giti niyo nabazaga mama wanjye makuru ya papa yarankubitaga cyangwa se bakambwira ngo hakurere impfubyi y'umuntu warere y'inka mama wawe se mama wanjye none se ko mutabanaga icyo gerageje kugutwika byagenze mama iyo yabaga yaje ngiyewe nararyamye ndyamye nasinziriye mama wanjye we yaraje ikaze kuri mwese mukurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri Hose TV Show twizereka ahantu hose muri mumeze neza uyu munsi nabwo ndi ngenyine nkuko bisanzwe dufite umutumirwa tujye kumwakira adusangize urugendo rw'ubuzima bwe Delphine, uraho neza. Uraho. Tuguhaye ikaze kuri Hose TV Show. Murakoze. Nubwa mbere tukwakiriye. Murakoze cyane. Umeze neza. Meze neza. Ndabona wishimye. Ndishimye. Wambaye neza, uranasa neza. Murakoze cyane. Amakuru. Amakuru ni meza. Umeze neza. Yego. Okay. Ugiye kudusangiza rero ku nkuru yawe cyangwa se ku buhamya bwawe mu bw'ubuzima bwawe nkuko wari wabitubwiye. Yego. Aha. Hanyuma se Delphine ni muntu ki batangira twibwira ubwire abantu bakurikira Hose TV Show. Ya amazina yanjye nitwa Nirebera Delphine. Nkaba mfite ubuhamya burebure ariko muri burebure ngiye kubabwira n'iby'ingenzi. Yego. Yego. Aha. Ugiye sasere ugiye gutangira utubwira. Delphine dutangira ukiri muto. Yego. Delphine wakuriye he mu rugo ni he umwanya ni wawe. Murakoze cyane. Ngiyewe nakuriye mu ntara y'Iburasirazuba. Ariko sinavuga ngo ngiwacu ni he kuko ntago iwacu ngiye mpazi. Ya nubwo nakuriye muri iyo ntara y'Iburasirazuba ariko nakuze mba kwa mukecuru wa mama. Nyogokuru. Umukecuru wanjye nyine umubyara mama wanjye ya ubwo rero ntago navuga ngo nzi umuryango wanjye ko sinzi aho mvuka ubwo tutazi ahantu uvuka kandi niba mama yarambyaye akanjyana kwa nyogokuru urumva njye famiye yanjye ya papa ntago nyizi ubwo rero ntago namenya ngo mvukaye yego ubwo rero ndatangira mvuga uko nabayeho imyaka umwaka umwe imyaka itanu kugeza n'uyu munsi rwose mama wawe se ariho papa wawe uramuzi njyewe njya nkunda no kubivuga njye ngira nkunda iyo ngiye kubivuga ngira igikomere gutangira ubuzima bwanjye njye birangora cyane kubera ko mama yarambyaye ambyarira kwa mama we ari we nyogokuru wanjye ambyarira aho ngaho ndahaba mbana nawe urumva ngejeje imyaka ibiri we yarantaye ansigaho mama we yagusize kwa nyogokuru kwa mukecuru kwa mama we we aragenda nge nsigara nderwa n'uwo mukecuru nari mfite na muzehe nawe bose baracyahari agiye rero nge nkura mbana n'umukecuru n'umusaza ndetse n'abandi bana avukana nabo ariko mama wanjye ndamubura aho azatahira mubajije papa arambwira ati ndakwica ya ati kugira ngo umbaze papa wawe atangira nyine ambwira ko ntagomba kumubaza papa ngomba kuba nyine aho ngaho ariko ntamubaza umu papa wanjye ubwo rero umva ko papa wanjye nge ntaho nzi iyo nagerageza kumubaza papa yahitaga avuga azana akambwira ati wowe ndakwica ntukajye umbaza papa wawe ubwo nyine nabaye aho ngaho igihe kimwe akaza akahaba ikindi akagenda yamaraga yansiga ngaho ngaho akamara nk'amezi nk'atatu ataragaruka mbana n'abakecuru n'abasaza urumva umwana muto ntago umukecuru yakubaza ngo suri igiki urinde ukiri muto nta kintu bakubaza yego ubwo ngumaho mbaho gutyo ngejeje imyaka itanu mama yaragiye abyara undi mwana nawe ageje araza turabana tubanaho nyine umwana agejeje imyaka ibiri nawe amusigaho oya yego nabwo arongera aragenda ubwo umwana yagejeje imyaka ibiri njye ngeze igihe cyo kugenda ku ishuri yego banangiza materineri ndagenda ndiga igihembwe kimwe ariko mbura iniforume
nkajya ngenda banyirukana bongera banyirukana nagera mu rugo mukecuru akambwira turananiranye ni gute umwana w'imyaka 5 areka kwiga subira ku ishuri nkambwa nise ko nani forme mfite banyirukanye nta n'inkweto z'ishuri mfite nago nzasubirayo ubwo nyine nkicara nkarira nakaka ari umuntu akanje karaho ubwo rero ugihembwe kigezemo hagati tica wanjye arambwira ati ntuzagaruke ntago wowe umeze nk'abandi bana ntufite ibikoresho by'ishuri nta kintu ufite rero ntago twakurera subira mu rugo bazabanze baguhe ibikoresho nkataha rero umukecuru akambwira ati nta mwana ungana gucyo unanirana ndagukubita usubire ku ishuri ndamugani basi tugende tujya unjyane kwa mwarimu ubabwire ikibazo mfite barebe ko atari njye wananiranye ubwo rero umukecuru nyine kujya ku ishuri nawe yarabyanze ariko mama n'ubundi yari yarongeye yaragiye yaranasize mu yarasize kandi kana umukecuru nawe bikamubera umusaraba wo kuturera urumva ntabwo biba byoroshye mu cyaro ni ibintu biba bitoroshye ubwo rero igihe cyarageze wa mwana nawe arakura yego agejeje nk'imyaka 3 ararwara arwaye ariko we akaba yari afite papa we umukecuru aravuga ati ntago nzarera umwana ufite papa we ngo narangize arware apfe tujye gushaka papa we tumuhe umwana we yego tugize amahirwe tubona mama aragarutse agarutse nibwo bamubwiye ati ufata umwana umujyane kwa se ntago azapfa nk'uyu nguyu wenda uyu nguyu twaramwakiriye kubera ko na se nitwigeze tumumenya agende papa we amwiteho nawe nk'umubyeyi yego ubu ngubu bahise bamutwara ngo nyine ngewe nsigara aho ngaho uwo mwana yahise ajya kwasa we bahise bamujyana kwa papa we hanyuma ngewe ariko mama wanjye ntago yankundaga kubera iki uvuga ko atagukundaga impamvu atankundaga mama nk'iyo nawe namukaga mubajije papa wanjye n'icyuma yabaga yakinera yabaga yankubita icyuma rwose akambwira ati wowe ntukambaze umuryango wawe ntukambaze iki kuko na sogokuru yigeze kugira ikibazo aramubwira ati se uyu mwana kureba akura ko ureba ari n'umukobwa azakenera ibintu byinshi mu buzima ni gute utamwereka umuryango we yego aramubwira ati ninda mukamuvanya aha ngaha nkamujyana nzamuta muri Nyabarongo yego nyagasani mama we icyo yakoraga byari ukumbwira amagambo ankomeretsa nta kintu kizima we yambwiraga ko iniyo yansigaga aho ngaho mu rugo musaza hari musaza wa mama nawe wafatanyaga na mama kunyanga agafatananya na mukecuru kunyanga uko nagendaga nkura ko byagendaga gukose nagendaga nkura nubwo banderaga nabi bidakwiriye nk'umubyeyi urera umwana kandi narabibonaga umuntu ugufashe neza ntiwamuyoberwa ubwo rero nk'iyo nahingutsaga mvuga ndashaka kubona mama papa mama nyine wabonaga ko ahise agira ikindi kibazo akaba nawe ashobora kuba yaranakomeretse wenda afite igikomere gishobora gutuma ahari adashaka kukubwira aho wakomotse birashoboka ko igikomere yaba agifite ariko njyewe mama na papa ababyeyi banjye njye bambyara bose ndabashinze amakosa ndabashinze amakosa kubera ko ntibigeze bandera ntago nigeze menya ntago namenye ubwenge wenda ubwenge namenye ni ubwo gusohoka nkishakishiriza nyine nkaba nashaka imibereho nkagera nko ku muturanyi nkamubwira uko mbayeho nyine kugira ngo abashe kunyakira abanza kumubwira ubuzima bwanjye kugira ngo abe yama nk'icyo kurya cyangwa se abe yansapatinga nko ku wundi muturanyi akaba nabona icyo kurya ariko nta burere ababyeyi banjye bigeze bama ubwo rero rwose mpana uhora ubashinja uhora amashinza amakosa barakosheje rwose kuki wumva ukeneye kumenya papa wawe ni ikintu cyose umwana wese aba akeneye kumenya inkomoko ye kuko ntago ubuse ntago waza ngo mbaze ngo Delphine uvukaye ubayeho gute gutya na gutya ntago nabasha kubona icyo nkusobanurira ntago nabasha kukubwira ati papa wanjye ni uyu kandi ntawe nzi sinzi isura ye ntago nyizi ubwo rero ni umwana wese aba akeneye kumenya inkomoko ye kandi umwana iyo avutse akavuga ati mama papa akishima nk'abandi bana biba ari byiza hanyuma se imibereho yawe yo kwa nyogokuru byaje kugenda gute
ko ara mukanyo rutubwiye ngo mama wawe na musaza we ubwo ni nyokorome hamwe na mukecuru wawe bose barakwanga yego nyogokuru si wowe wakureze se mukecuru nyogokuru wanje yarandeze ari kandera atankunda uwa musaza wa mama umwe abandi bose bo nta kibazo twigeze tugirana ariko harimo twabanaga wari mutoya nyine wari bucura bwabo niwe twasigaranye tubana umunsi ku wundi nyine turabana turi mu rungano mu rugero rumwe we iyo yakoraga amakosa mama we yahitaga abwira muzehe ati wowe ntago ugomba kunkubitira umuhungu ati uyu nguyu niwe uzangirira umumaro ati niwe uzankura ku isuka ati uyu mwana rwose ni umwana w'iterambere ati ujye ukubita kiriya kinyendaro niko mukecuru yahitaga abwira muzehe muzehe rero nawe akavuga ati mundekere umwana kuko nyine ninjye wamwahiriraga inka we ngo nta kintu yakoraga muzehe agahita avuga ati mundekere umwana muzehe rero anyise ndabaga ko nyine yabonaga imirimo yose nyikora nta kintu na kimwe nsiga inyuma igihe cyaje kugera rero ntangira ishuri banjyana mu wa mbere mbona umushinga kompasiyo ubwo nta kintu aho ngaho muri urwo rugo bari bemerewe kunkorera kuko byose kompasiyo niyo yabikoraga kompasiyo injyanye rero imfashe mukecuru ahita avuga ati ubwo ngubwo nta icyo yankoreraga we ni ukurya no kunaho kurara yego ubwo bampa ibikoresho by'ishuri bampa inkweto bampa n'imyenda njya kwiga ubwo nyine ntangira uwa mbere ntangira nkererewe mfite nk'imyaka icumi nibwo atangiye mu wa mbere ndatangira ndiga ngeze mu wa gatandatu ndwara amaguru amaguru arabyimba akajya aturikamo ibisebe byinshi arabyimba neza ku buryo ntashoboraga kwiyorosa sinashoboraga no kuryama ubwo kompasiyo yahise ivuga ati tukajyana umwana kumuvuza yego bambwira ko ngomba kujya kwivuriza i Kigali CHUK banshakira transfer mukecuru aravuga ati ubwo ngubwo ugiye kuba ikirara nta kuntu wajya kwivuriza i Kigali twe tutahazi ati ubwo ubaye ikirara birarangiye icyo gihe wari ufite imyaka ingahe nari ngeze nko muri 17 yego nari muri 14 nibwo warwaye ubwo nyine ndarwara amaguru nyine nkabona nta bundi bushobozi mfite nta kundi kubaho ko mukecuru yaranyangaga nk'iyo najyaga nko ku ishuri umwana agati karamu akaza akambeshyera ngo ninjye wayitaye barankubitaga bakanzirika mu giti bakankubita banziritse mu giti nkibaza se ubuzima bw'umwana udafite umubyeyi ni uko nguko bumeze nyine bikantera igikomere nkumva ndiyanze nk'iyo najyaga mu bandi bana ntago nicaranaga nabo nahoraga nigunze gutyo gusa nta muntu numvaga nshaka akamvugisha nyine nahoraga ncecetse nyine mukecuru ntago yankunze kubera ko kompasiyo nageze aho icyo gihe se kompasiyo yarakuvuje mukecuru we ko yaramaze kuvuga ngo nguje kuba ikirara ninde wakuzanye kwa muganga twari dufite umuganga utwitaho umuganga yaranzanye ndivuza tuhamara ukwezi kuko kubonana n'umuganga nanone byaragoranaga yego aranzana turivuza ukwezi kurangiye ndataha ariko ntago yankundaga hari n'igihe yanyimaga ibyo kurya ngatungwa na super deep nkafungura urabizi abana bo mu cyaro hari igihe nafataga akabido k'7 nkafungura supadipo hari igihe natoraguraga nk'ibishyimbo aho bahinze nkabona nk'inyemere nkayigurisha nkagenda nkagura supadipo nkafungura nkajya nyiririrwa nkanayirarira yaranyanze yaranyimye ibiryo mukecuru yarakwiye ari mukecuru kandi uba mu rugo kandi mba mu rugo nahirira inka nkora buri kimwe muzehe ntabwo yabibonaga ibyo bintu mukecuru gukorera muzehe nk'iyo yabibonaga nyine akaba yamvuganira iyo yamvuganiraga byabaga ikibazo uwo munsi icyo gihe byabaga ari intambara kuko yakuvuganiye kuko yamvuganiye hari n'igihe barwanaga ku bwanjye yego baba ngeze aho mbonye rero ukuntu bari kurwana bari gupfa njyewe ndavuga nti rero watoroka nkigendera mpita noroka ndagenda niwe wijyanye ninjye wijyanye wari ufite imyaka ingahe uva mu rugo nari mfite 15 wagiye hese
Jewe narabanjije njya kwa mukuru wa mama. Wari ufite mama wawe yari afite abavandimwe. Muri iyo minsi se mbere y'uko ujyayo ntabwo bigeze hari bo bumva bashobora kugufasha. Mbere y'iyo minsi mbere y'uko njyayo. Nari mfite umuturanyi twari duturanye. Mukecuru kompasi yari yarampaye ihene, yarampaye matora, yarampaye ibintu byose. Mukecuru yarari mahati ibijumba agiye guteka. Ndamugana iseka arikiriza. Ati wampaye ikijumba cyo guhekenya. Arambwira ati dore uko cyabaye n'inda yacyo mbi yakinaniye. Aturansaba ikijumba cyo guhekenya ati sinjya guteka tuwarindiriye bigashya nka kigo. Arangije arambwira ati noneho reka nkukurire n'agahukunda. Ati ndakwirukanye tifata ibyahugende. Ati kuko umusabye ikijumba se. Ati ati ngiye kukwirukana ugende ufate ibyawe ugende. Ati ikintu utari bukure hano ni isafuriya natetsemo ni matera narayeho ariko ibindi byose ufate ugende. Ubwo nari mafite ihene n'ikidomora nanjye nari ubwo mfite matera nanjye ya kompasi yari yarampaye. Ubwo ni ibyo bintu bitatu yambwiraga ngo nkure aho ngaho ngende. Ubwo rero nagiye kumuturanya ndamubwira nti se ko mukecuru anyirukanye yambwiye ngo mfate ibyanjye ngende mbigenze. Yarambwiye ati noneho genda umureke abisohore. Nabisohora ubwo turamenya ko kuko kwirukanye nibwo turi bushaka abantu abaturanyi bandi tubabwira ikibazo ufite ubundi ubona ugende ku mugaragaro batazavuga ko ari wowe wananiranye. Ubwo narongeye nyine ngaruka mu rugo. Icyo gihe ntabwo watoroka? Naragiye njya kumuturanyi ndamubwira nti se ko bigenze gutya kakanyibwiye gutya na gutya. Arambwira ati ngaho genda ubimubwire nk'uko mbikubwiye nabisohora. Ubwo nyine arabakwirukanye. Naragenda mbwira nti ka ni ngaho binsohorere ngende. Arambwira ati dore uko cyabaye. Ati ubundi nk'ubu nkawe ngo nyoko yagusigaga nk'aha yumva uzamara iki? Kuko uwo muhungu we yaribaga akaba ari njye baza byose bakabishyira ku mutwe n'injye waryaga inkoni. Uwuhe muhungu? Uwo musaza wa mama. Nyokorome. Nahoranaga buri munsi nahoraga ndya inkoni. Kubera amakosa? Kubera amakosa ya musaza wa mama akitirirwa njyewe. Ubwo rero uwo muntu nangiriye inama gutyo mbimubwiye arambwira ati ati iminsi n'ubundi ndi kuguha ati ndayibarira ku ntoki nta kintu uzigezaho wowe. Ari nyogokuru wawe. Ariko muzehe we yarankundaga. Nubwo nyine yabonaga amajije kugenda akaba aribwo amirikiraho ayo makosa agashaka impamvu iri butume we naza ankubita. Ninde wagukubitaga muri abo bombi? Muzehe. Ariko mukecuru nyine hari igihe agahinda kanyicaga nkifata amapfubyi nyine nkicara nimpfe nifashe gutya. Hanyuma nyine nawe akanturuka inyuma agahita ankubita. Agahita amora ko nticaye nifashe gutyo. Ihangane n'ukuri birababaje. Ntabwo biba byoroshye. Hanyuma se waje kuva umukecuru yaje kugusohorera kuko bya bintu arakwirukana? Ibintu ntabwo yabinsohoreye kubera ko wa muntu yambwiye ngo ngende mubwire. Ubwo niba koko niba nyirukanye nabinsohorere tumenye ko ngiye. Nyine arambwira ati dore uko cyabaye. Ati ubundi wakinye ndarubona uzimarira icyo uzigeza kujya. Nyine ubwo nyine agahinda kaba karanyishe nkagenda nkigunga nakingungaho gafata inkoni akankubita. Nta kindi yamariraga. Ntabwo yigeze angira inama nziza nta wundi mumaro yigeze angirira. Akazi ke kari ako kunkubita gusa. Hanyuma rero ubwo ngubwo bigenze gutyo uwo mumama yaravuze ati uyu mwana ari kurengana. Arambwira ati Delphine watoroka ukagenda nkajya kugushakira nk'akazi i Kigali ukaba wakora abona ko no kwiga byanze ntabwo wabaho muri ubu buzima ngo ube wakiga. Yaranorokesheje rero anjyana i Kigali. Ariko ngeze i Kigali uko umuntu yaranjyanye harambwira ati wowe ntuzavuge ko ugiye i Kigali bazi ko umwana ugiye i Kigali ngahita nyine ngabikirara. Arambwira ati wowe ntuzavuge ko ugiye i Kigali uzajya ubabwira ko wagiye gushaka ababyeyi bawe. Ariko uwo muntu wakujyanye yakubwiye? Uwo muntu mwe muturanye? Twari duturanye we yabonaga ukuntu ndya inkoni umunsi ku wundi ari byo biryo baranze kungaburira. Nk'iyo yanorokeshaga nyine akambwira ati nk'iyo yansifura akambwira ati ngwino nkubwire kuko byari irembo kuri indi. Akagenda akama nk'uturyo akama nk'agakoma bahitaga nyine bamurakarira.
kuko yakugaburiye nuko kugeza ikigari hanyuma se uwo umuvandimwe wa mama wawe mwaje guhura uwo muvandimwe wa mama nyine ubweho ngiye naje ikigari mama yarakomeje azana abandi bana byara akagenda azana uwo ngo muri musaza wanjye we yahise ajya kwa papa we ugukurikira unkurikira Mama hashize imyaka nk'ibiri yongera byara undi mwana na wamuzana hansanga aho ngaho uko njye ninge wari waragowe kubera ko njye n'ahantu nari mfiteho kujya papa simuzi niyo nabazaga mama wanjye amakuru ya papa we yarankubitaga nta kindi kindi we yankoreraga ubwo abo bana bose barazaga bakansangaho hanyuma yenda nk'iyo habaga hagize nk'umwana wakora ikosa bakagahita bankubita bakavuga ati mfubyi ya mbere yabujijwe za nyuma kurerwa ni kongo ko bambwiraga mfubyi ya mbere yabujije ya nyuma kurerwa cyangwa se bakambwira ngo aho kurera imfubyi y'umuntu warere y'inka biragoye kugira ngo umuntu akurutishe inyamaswa kandi uri umwana uri amaraso ye ngo bihabyoroshye kandi umwana ntago abazi ingara akora iki yatari ntabwo byoroshye ubwo mama we icyo yakoraga byari ukubyara uyu munsi akabyara ku mugabo umwe ejo akagenda akabyara ku wundi ubwo nyine dufite turi abana batanu ariko tudahuje se ariko nubwo abo bose yenda hari abandi ba nyuma yanjye bafite aba papa babo ariko nabo ntacyo babamare ntibigeze babarera nabo n'ubundi bameze nkanjye ntago baza ababyeyi bababyaye uretse uwo musaza wawe uretse uwo musaza wanjye we bajyanye kwa papa na n'ubu aracyariyo yarakuze amaze kurana nawe mukecuru waramwanga ubu nawe ari kwishakira ubuzima nyine arimo aragenda ashakisha sinjye aba bato y'abandi basigaye ubwo abo bana bose bagusangaga kwa nyogukuru yes abana bose batoya bose bazaga bansangaga aho ngaho tumajije kuzura umubare rwose abana batanu bari aho umwana nk'iyo yakoraga ikosa ninjye wabihanirwaga byaharirwaga njye bagatavuga nyine ayo magambo hanyuma se uje i Kigali wabonye imirimo ukora uwo mumama yarambwiye ati mfite umumama w'inshuti yanjye wagenda ukamukorera rwose witwaye neza ubaye umwana mwiza ubuzima bwawe bwazahinduka kandi wazagira icyo ugeraho ariko kandi bambuza kubibwira umuryango wanjye barambwiye ati wowe niba kubaza ujye ubabwira ko wagiye gushaka iwanyu uwo mumama twarabanye ubu n'ubundi ubuzima mbona birutwa n'uko nari kuba ndi kuhaha ndi muri ya famiye yanjye bankora kuko babishaka ariko ari umuryango wanjye we yarankoresheje anangiza ibihumbi cumi arambwiye ati ndaguhitishamo urahitamo ko nzakujyana ku ishuri ukiga umwana wanjye amajije gukura cyangwa se uhitemo njye nguhemba amafaranga ibihumbi icumi njye ndamugana noneho mpemba icumi njye nyabona nanjye ejo cyangwa ejo bundi nzabashe kwiteza imbere kuko numvaga nyine intego yanjye ngomba gukora nkagira aho mva nkagira aho ngera kuko nyine nabonaga ubuzima bwanjye nanjye nzereka mukecuru ko nshoboye nubwo anyita icyo kinyendaro nubwo abona ko ndi ikigoryi ariko ubwenge bwanjye ari bo babwishe ariko ndamutse mbonye sapoti nagira ubwenge buzima kandi nkagera kure ubwo rero ya mafaranga yambwiye agomba kumemba ntigeze ayama uwo mumama yego naramukoreye nkorana nawe ndera umwana mpera ku mwana w'ukwezi kumwe umwana ndamurera ndageze umwaka namubwira nti ndashaka amafaranga wakampereza imyenda akambwira ati genda ugabanyishe imyenda ye yambaye nyine akareba ya myenda ishaje akambwira ati genda uyigabanyishe ukuremo imyenda wambara ntabwo yigeze ampemba aho ngaho muri uwo mwaka wose nahabaye kandi n'ishuri ntigeze arinjyanamo nusi ko ari umukobwa kandi uri gukura
byaribyo byose hari tundi dukoresho wakeneraga wadukuraga hehe icyo gihe icyo gihe nisigaga ku mavuta y'abana be ibyo uyo ntago yigeza mbuza kugisigaho ikintu atamaye na amafaranga yanjye ariko kandi anye mu burenganzira bwanjye ntiyatumye niga ko ni no kugira ngo mve mu ishuri ngende bararebaga bakareba ubuzima ndimo bakambwira ati wowe wazigenda ugakorera ayo mafaranga nibura niba no kwiga byanze ukazagira ikintu ukora ubwo wavuye kwa nyogukuru warigaga yego wigaga mu wakangara nari ngeze mu kabiri secondaire ugeze mu kabiri secondaire nibwo uvuye mu ishuri ariko narigaga ntibigemo kubera ntago waba uri muri iyo stress ngo wige ko njye bansabaga kujya kwiga mvuye kwahira ubu nkasanga nanakerewe abandi bana bakoze tide nkagenda nkasanga bafite na waka simbashe kugira icyo nikorera njye natanga hari n'igihe natangaga n'urupapuro rudafite icyo ruriho kandi ibaze kugira ngo ibaze gutahana amanota 40 ni umubyeyi ntana gukurikirana ngo amenye se kuki watanye amanota angana gutyo nta gikurikirana icyo gihe uba ufite rero ukabureba n'ubundi ukavuga ati siko nta muntu nyitayeho impamvu ni uko wabuze umuntu kwitaho se ari impamvu yatumye uva mu ishuri iyo ubona iyo ureba ukabona nta muntu uri kugukurikirana nta muntu ukwitayeho noneho nk'iyo abanyeshuri batahaga nkataha njye nasigaye inyuma narageraga mu rugo bakankubita njye nari ntunzwe n'inkoni akazi kabo kari ako kunkubita gusa ubwo rero uwo mama abonye kwiga byanze nibwo yahise ambwira ko nagenda nkabana nawe ariko mbanye nawe ambera nk'uko ababyeyi banjye n'ubundi bankoze nk'iyo nategaga nk'ibiryo bigasigara yahitaga ntuka akambwira ngo aho vuka urahazi ngo imboga tuzisoroma mu murima wacu ngo ibitoki tubica mu murima wacu ngo naho rero ngo sinze kumwayiriza ibiryo arangije akajya bakundaga kumbwira amagambo mabi bose akambwira ati ubungubu kuba uri muri uru rugo ati n'urushishi ruri hano ruragutegeka kandi rukurusha agaciro uwo mumama ni nawe wari wakuvanye mu yego akakubwira ayo magambo akambwira gutyo kurushishi rukurusha agaciro nyine bigatuma nkomeza kwiheba no kumva kubaho byarutwa nuko naba ntariho byanagezaho numva nanakwiyahura nkumva rwose byanze ibaza umwana w'imyaka 15 utekereza kujya kwiyahura nagiye no gusaba ikinini cyo kwiyahura ariko barangije baramvumbura barakenyine wagiye kugisaba hehe ku muturanyi naramubwiye ni ikinini kubera hari ibinini nyine byica imbeba barambwiraga ati ikinini cyica imbeba cyakwica n'umuntu ubwo rero narajya namugani mu rugo bantumye ikinini cyo kwica imbeba barangije icyo gihe wari urihe wari ukuri kwa mukecuru wari ukiri kwa mukecuru ariko nyine mbona ibintu byanze kuko uzi ko mama hari igihe yari agiye kunwikira mu nzu mama wawe se mama wanjye none se ko mutabanaga icyo gihe yagiye kugutwika byagenze mama iyo yabaga yaje iyo yabaga yaje ntabwo twigeraga tuganira neza nta jambo na rimwe rizima ryigeze riva mu kanwa ke ambwira ati mwana wanjye ndagukunda cyangwa se mwana wanjye byagenze gutya ntiyigeze amana umwanya ngo nganire nawe nibura ansaba imbabazi ambwira ati byagenze gutya basi mbabarira kugira ngo rero ajye kunwika ukuntu byagenze yaje ari nijoro asanga naryamye nasinziriye arankangura ndamwani waretse nkasinzira kejo mfite ikizami wenda nkazabasha kugikora neza we yahise afata amakayi yanjye nigiragamo arayatwika muri iryo joro afata amatara yanjye ahita yicaho umwenda wose arawutanyura arangije arambwira ati wa kigoryi we ntabwo uzigera ubona iterura ibyera mu biganza byawe ubwo yarambwiye ngo ntabwo nzigera mbyara nyine nabajije umunambwira ati ko mama yambwiye ngo sinzigera mbona ibyera mu buzima bwanjye ati ibyera ni iki arambwira ati bwo yakuvumye nyine ngo ntabwo uzabona umwana ubwo nyine bitangira gutyo numva ko ntagomba kuhaba ngomba kubatoroka na n'ubu n'izi saha mama wawe ntabwo muvugana ubu bwo uri i Kigali ubwo ndi i Kigali kuko njye nigeze gukora ikiganiro na Gerard nabonye abantu benshi baranganiriza
barambwira ati mama wawe rero ugomba kumubabarira nukuri ubwo barambwiye ngo mubabarire kandi nanjye ndebye koko nsanga ngomba kumubabarira rero naramubabariye naragenda mureba ndamuga ati mama ibyo wakoze byose ndakubabariye musaba n'imbabazi na mukecuru bose narababariye hanyuma se ko uwo mubabariye ubu bwo muravugana mama n'icyo gihe nyine ngenda namuguriye telefoni mujya gukoresha simukadi ku mazina yanjye ndamugana intunyenero uzajya umpamagara ariko nyine telefoni iba sinzi ahantu yishyize ubu ngubu ntabwo njya mbasha kumubona ariko ubu ngubu twavugana ariko ntabwo tujya tuvugana igihe kirekire mase nabwo mujya muganira nago tujya tuganira nago namwisanduraho cyangwa nganyisanzure hanyuma se cyo giye umubabarira mbere yuko umubabarira umva gumeze ute mu buzima bwawe umva ngiye kuzasara kuko narebaga ibibazo nikoreye nareba ubuzima ndi kunyuramo nkicara nkavuga ni wende yo nza kuba mfite umuryango mfite mama cyangwa mfite papa nago nakabaye ndi mu bibazo bimeze gutya kuko niba ubyara umwana ukajya gushaka umuntu umurera wakabaye umuha nyirakuru ngo amurere nyine byari igikomere gikomeye nge numvaga mporanya agahinda nyine nkumva mfite ikibazo numva ngiye nko guturika ubwo naravuze se uburamubabariye naramubabariye hanyuma umaze kumubabarira wumvise umeze ibyo byose wagakwiye kuba hari byahindutse mu buzima bwawe yanye mubabarira ngiye numvishe mbohotse kuko nyine nahoraga mvuga nti mama wanze kunyereka papa mama nganiriza akankubita mama nganiriza akanuka kuko mama yanukaga ibitutsi bibi akanuka nkibaza niba ni umuntu cyangwa nari umuntu ubwo rero naramubabariye ndamubwira nti hubwo icyo twakora twashaka igicyateza imbere ubuzima bwanjye n'ubwawe ndetse n'abarumuna banjye nibura igihe twataye tukakigarusa ariko mama ntago yanyumva ntabwo kumva nta kundi ugomba kubyakira nawe ukareba ko wabo kuko ntabwo waheranwa n'agahinda nanone ntago naheranwa n'agahinda ariko biragoye nubwo nyine wumva nshobora kuvuga ngo nakubabariye ariko igikomere cyangwa se zangaruka zigahora zingaruka urumva ntabwo byashira burundu ariko bigenda bishira wowe kuba waramubabariye ni intambwe nziza wateye ibyo byose nk'uko watubwiye ko watangiye kubohoka urumva byanatuma natekereza n'ibindi bintu bizima nubwo mama wataguha uwo mwanya ngo muganire yego hanyuma se abo bavandimwe bawe bo ubu kuri hano bo bari hehe abavandimwe nabo ni urugendo rurerure abavandimwe banjye hariho abasigaye kwa mukecuru nyine wa mama kwa kaka basigara bo babarera kuko njye nari imajije kugenda nabo nyine umukuru umurikira bwa gatatu yego nawe niwe wasigaye kuri bya bitutsi byanjye kuko bahita bakubwira ati n'ubundi wa mbere aragiye ntacyo atumariye wowe se ubwo urabona uzamara iki nyine bagahora bagutoteza ubwo ariko nawe ariga aha yatangira muri uwo wa mbere nawe bimugoye ariko njyewe nubwo byagenze gutyo nahita bavugaga ati njyewe barumuna banjye ntabwo bazababara nk'uko nababaye twagize agahinda ko kutabona mama tugira agahinda ko kutagira papa ntabwo rero njye nzababera umubyeyi kandi mbabere n'umuvandimwe njye niyo ntego nahise niha numva ko batagomba kubura kugira igikoresho cy'ishuri babura mpari ubwo nyine we baragumye aho ngaho kwa mukecuru mukecuru icyo agukorera ni ukukugaburira akaguha aho kuryama ariko nta kindi yagukorera ikindi ni ibyo bitutsi nyine bakubwira nabi bagucunaguza ubwo rero nahise mfata inshingano zo kujya mbagurira ibikoresho by'ishuri kurumva nari ngiye mu kazi ariko nubwo aho ngaho banze kumpemba mu minsi ya mbere nyine byabanjije kungora nk'iyo bamamagaraga bakambwira bati se ko nta bikoresho dufite navuga ati mwihangane nibura mutare n'udushyimbo mujye mu mirima y'abaturage mutare mushake wenda nk'ingemeri nk'ebyiri mbone amakaye
kuko nanjye ntarabona compassion nuko nabagaho ariko nubwo kubona umwanya wo kujya kubikora nabyo biragoye bazuri mu nchingano zo kwiga uri no mu nchingano zo kujya gushaka kugura amakaye njye nkabwira nti nago ubuzima buremera ariko nibyemera nago njye nzabatererana wakoze igikorwa cyiza mu kuri ntago byoroshye ntago byoroshye ariko kuba waranabitekereje urumva ko bari umuntu bawe cyangwa se basaza bawe byo byose bafite umuntu babwira ntago bameze nk'uko we wari umeze udafite umuntu n'umubwira nje byari bingoye namu nari mfite uko kubwira ubwo byandembyaga nyine narajyaga ahantu nkigonga nka turika nkarira bikaba birakaza nje nahoranaga amarira gusa cyane nk'iyo urabona nk'iyi mwana gitangira ku ishuri waragendaga bakakubaza ati amazina ya papa wawe amazina ya mama wawe nge nkababwira ko ababyeyi banjye bose bapfuye nanazi n'izina ryabo none se ko bigaga byabye byose hafi yo mu rugo ubwo ntabaga harimo abantu banakuzi bakumva kuri kuvuga ko ntababyeyi ufite kandi babizi neza ko ufite ababyeyi iyo bambasaga nahita mbabwira nti se aramba ko ari kwa muti ko ari kwa kaka hari ubwo ari kwa papa yego nuko nahitaga mbabwira hanyuma rero mwarimu we yarambwiraga ati ubanze ugende uzabaze mama wawe papa wawe uzagaruka utubwire izina nibwo wabazaga mama papa ye bagahora bakukurita mama rero nago nabashaga kuba namubaza papa ubwo ngageze aho nkajya nandikisha sogokuru kuko ari we narinze yego nanyo gukuru niwe wandikishaga nandikishaga papa sogokuru narangiza nkandikisha na mama wanjye hanyuma iyo urebye ubona ubuzima bwo bwaraje kugenda bite ukuri ubu ngubu wabashije kubona ibyo imirimo hari ufite imirimo ukora wenda washoboye no kuva kuri wa mama uko byagenda kose ntago bimeze nk'uko kera nari imeze kera nta myenda nagiraga sinabashaga kuba nabona inkweto nk'uko nyine mwiye n'igihumbi ntago nayibonaga najyaga kwiga njyanye ibirenge nkaba nasabiye ikintu bakakinyima ariko ubu ngubu niba niyo nakorera ibihumbi icumi ndavuga ni ibihumbi icumi ndabisangira n'abavandimwe banjye yes ariko nkabona biragenda neza ubu nta muntu wankubita nta n'uwambwira ya magambo ankomeretse ubu ngubu ubu rero ndabona harimo itandukanirizo kandi n'abarumuna banjye ubu uko nshoboye mbafashe uko nshoboye ntabwo nabikora byose ngo mbirangize ariko ibyo nshoboye nabo ntabwo bapfa kubura minerivare niba wenda uyu munsi mbonye iy'umwe ejo nkabona iy'undi bikomeza gutyo nkagenda nkomeza mbashakishiriza ubu ngubu ufasha abana bangahe mfasha abana batatu nawe ubwo wa kane kuko nanjye wa kane nanjye ndacyifasha ndacyashakisha sindabona icyerekezo nyine ndakirukanka mu kazi nkora akazi ko mu rugo njye ntabwo njya nahisha akazi nkora sinahisha ikintunga yego nkora akazi ko mu rugo nyine bwiyo byanze hamwe bakakwirukana ujya ku kundi musaraba wo gushakisha kandi byanga muri uru rugendo rwose Delphi niki kintu cya mbere yego wabayeho mu buzima bubi ariko hari ikintu gikuru ubona cyakugoye niki kigeze kuba cyahugura muri uru rugendo waciye ikintu cyangoye ni ukubona aho kuba kubona aho kuba ikindi ni ukubona icyo kwambara kandi uri umwana w'umukobwa ubyiruka kugira ngo nzambare ukajya kubona ukabona nk'umuntu aguhaye nk'akenda uzi ko ushobora kwambara ya myenda y'abantu bavuga ngo ni iy'urukozasoni cyangwa ni iki ariko atari kuvuga ngo ni uko wowe ariko wabishakaga ahubwo ariko ariyo wabonye umuntu yanaguhaye hari igihe umuntu yambara nk'akajipo kagufi yambara nk'agapira kagufi nyine umuntu akareba akavuga ati mbega umwana wananiranye icyo gihe ntabwo biba ari ku ruhare rwawe hari igihe umuntu ariko aba yaguhaye kandi ukabona aho kwambara ubusa waruta kambara ibyo ni ibintu bya mbere byigeze kuba byakugora muri ubu buzima yego waba warigeze se basikwishimaho ukabaho kumva ukavuga uti noneho Delphine ndumva nishimye ntabwo ndigera nishima na rimwe kuko ngemba numva umunsi nzaba nishimye
numunsi nzaba ndi kumwe n'abavandimwe banje n'umwana wanje twese twicaye hamwe dusangirira ku ntebe imwe tugacya gusenga tugashima Imana aho yadukuye nico gihe nzishimira ariko mbere yuko bibaho nta byishimo mfite kuko ni umuntu gukoresha hari gihe nyina gukoresha kumva gukoresha agashaka kukugira imbata y'urugo rwe utabasha kujya kureba abo bavandimwe bawe utabasha kubona abana bawe nk'uko bishaka waba ufite nda nk'ikintu runaka ushaka kujya gukora bikaba byakubera inzitizi kongera ukumva usubiye inyuma muri bya bihe wabaye umunanone bigera nyine bikwibutsa ibihe byashize iki gituma wumva watanga ubuhamya bwawe Impamvu mfite impamvu eshatu zituma natanga ubuhamya bwanjye kubera ko njyewe niganaga n'akandi kana kabyara kanjye njye numvaga ubundi nigana ari mfite intego y'icyo nzaba cyo ko namutagira intego yahazagera y'icyo azaba akana rero twakundaga kuririmba tukumva tukunze kuririmba nyine twumva tuzaba nk'abahanzi ariko njyewe byaranze nyine bimva biranze ariko njye mbwira Imana ni Imana rero naho ngejeje naho ntubuhamye kandi hari abana bababaye nk'uko nari mbabaye basi nabo bajye bahumura mumve ko nyuma yo kurira hariho guhozwa umvaga kimwe mu bituma utanga ubuhamya ko ari ukugira ngo ufashe abandi bantu hari nk'igihe ubutanga ukabona nk'umuntu kugati rwose umubabaro wawe bumeze nk'uwanjye mugahumurizanya mukanaganira mugatera story ibikomere bikomoka bimwe yego ntibikira ariko hari nyine humvuga ruye ibyiringiro mu buzima kandi mbere yuko mbitanga nanjye najyaga mbona abandi bakoze ibiganiro nkarira nkavuga ni disi uyu duhuje ubuzima wongera nkibuka ukongera ukibuka hanyuma ubu ngubu uburi kubarizwa hehe muri minsi ubu ngubu ndi muri Kibagabaga uba wumva se ukeneye nk'ubuhe bufasha ni iki umuntu yagufasha kugira ngo wumve ubuzima bwawe buragenda ikintu numva ko ndamutse mbonye support icyo rwose nk'umuntu wamfasha kurera barumuna banjye ya icyo ni kimwe ikindi tukabona aho kuba tukava mu ruzere urumva naragiye mbacumbikisha umwe ari kwa runaka undi kwa runaka twese tukajya hamwe nk'umuryango ntabwo bakiri kwa nyogokuru se bari umuntu abawe oya nyogokuru yarabirukanye umwana ageze imyaka 14 mwirukana kuki se birukana kandi wenda hari mbere byari wowe kuko bavuga ko udafite aho ukomoka ako se ko wenda wowe ufite aho wakomoka cyane akomeza kugenda birukana ntago mbizi kuko aba niba bazi ko bazamwaka umunani umugabane nk'umwana wareze rigiye umwana kugira ati rero warandeze narakoze mpaho gutura cyangwa se umpaho kuba ngira ngo nicyo atekereza akumva ko umwana azamusaba agahita rero urumva umuntu wirukanye afite imyaka 12 ntazagaruka inyuma ngo akubwire ngo mfasha kandi waramujugunye azakoma ahubwo hahanda azahahungira kure avuga ati se niba baranyirukanye ndi ku myaka 12 nasubirayo kubaza iki ubwo rero njye mba numva ari icyo gituma badashaka kurera umwana ngo akure ubwo bose bafite imyaka 12 se bose yabirukaniye rimwe agenda yirukana umwe nagiye mfite 15 hakuri aho yahabanjije murumuna wanjye we yagiye afite imyaka 3 murumuna we yaramwirukanye afite imyaka 3 wa wundi wagiye arwaye wo bashyirise yego arwaye ariko ngo ntabwo wamwirukanye no kwamushyiriye papa we none se ni gute umubyeyi w'umugabo ajya kurera umwana ababyeyi b'abamama bahari ariko n'abagabo barira oya nta wundi mugore yari afite nibura ngavuga ati turamujyanye tumujyanye wenda tumushyiriye muka se amurere abashe kwita ku mwana w'umugabo we nta wundi mugore yari afite yari ari wenyine ari kwirukanka nyine mu by'ubuzima nawe bya bitakunda neza cyo ati rero umwana agomba gusanga se ubwo mwana urumva ubuzima agiye kubamo nawe
ntagazabaho neza ubwo rero ni we wabanje nkurikiraho hakurikiraho nanone musaza wanjye hakurikiraho nanone murumuna wanjye ubu mukecuru umwana asigaranye n'umwe wabucura bwa mama ubwo mu mwara cyakume mu wese umwego n'ubu aracya byarakajyana kwa mama we oya ubu ngo buturi batanu gusa ariko bu mama nago tuza haherereye hashize igihe kinini mutaza hana hari aherereye hanyuma se abo bana kumva ari bato ari nawe mukuru ukaba utari kumwe nabo bari hehe nk'ubu ngubu hari iyo bazi ko umuntu afite icyo akora uragenda ugashakisha mu cyaro ukareba nk'umuntu ukamubwira ati mumfashije mukagenda mugaba mwakorana nk'amasezerano ubwo nyine iyo amasezerano nk'iyo bwa bufasha wavugaga ati nzabona bwanze ahita kugatakira umwana wawe mukandikiranwa nyine mugahana igihe cyo kukurerera kuba mugufashije yego ubwo rero ngenda nshakisha nk'abaturage bakamfasha kurera kuko n'ahandi nabashyira uragenda ugakora amasezerano ubwo se muri amasezerano haba hari imyiki urandika wenda uwo mama icyo agufasha cyangwa se umuntu umwakiriye icyo agufasha ni ukumugabura kuko si wabona ibyo kurya bijyatunga umuryango kuko uwo mwana aba yinjiye mu wundi muryango icyo agufasha ni ukumurera gusa wowe ugashaka minerivare ugashaka iniforma ukamushakira imyenda ibintu byose ariko we akaba mufa icyo baba babura ni icumbi ubwo ubu bashakira icumbi nibyo kurya oya ibyo kurya we ibyo kurya asangira nabandi nyine ubwo yababura yaraburara babwirirwa akabwirirwa ariko icyo ukora nuko mushakira minerivare ubu nkawe ushaka minerivare nshaka minerivare y'abana batatu bose si baba mu rugo rumwe buri mwana burimo aba mu rugo rwe umushakiye umuryango buri muntu wese abajya bafite ahaba ariko nyine iyo amasezerano ubona iyo babonye bidakunze bahita bakubwira ati subira n'ibyawe ukagenda wongera ujya gushakisha ahandi wamujyana ubwo ubona nabo bari muri iyo ntambaro kuva mu rugo urumva nyine nabo ko bari nabo kwiga ntabwo bakwiga neza bigenze gutyo hanyuma se minerivare ubona uyibona ndagerageza hari igihe nyibura hari igihe nk'igihembwe nyine mbona nk'ay'igihembwe ayo mwana nkabona nk'ay'igihembwe kimwe cyangwa kimwe n'igice undi nawe nkabona uko nyine ngenda mbona make make ntago nyabona yose hari aho watubwiye ngo sogokuru wageze kukwita ndabaga kubera ko imirimo yose uyikora uranabishoboye ngenda abona ufite imbaraga narakoraga urakora kabisa kugira ngo ubone minerivare ya barumuna bawe ndakora nta kazi ntakora kuko nicyo gitumye mbaho ngejeje uyu munsi none se ko ntabaho nibye ngomba gukoresha amaboko yanjye umpaye akazi ko ariko kose nkagakora n'ikiyede nagikora nkajya gushakira abana icyo bagomba uko bagomba kubaho narakoraga nahiriraga inka ze nkakora imirimo yose yo mu rugo ninjye wavomaga ninjye wasaga inkwi zo guteka nyine narakoraga nawe akanyita ndabaga warabikundaga kuko narabikundaga niwe muntu wambyiniriraga abandi bose babaga bakubabaje babaga banyanze ibaze ko niwe musaza wa mama yibaga ariko aho kugira ngo bamuhore amakosa ye akaba ari njye baza kuyakubitira nise ko sogokuru wawe yabaga abibona n'ibyo wiriwemo ntabwo abaga abona ko akurenganya sogokuru we yaranshyigikiraga ariko nyine iyo nicyo kibazo iyo yanshyigikiraga byabaga ari intambara yahitaga avuga umukecuru niwe wahitaga avuga ati se ubundi icyo kinyendaro ugishyigikira nta kintu kizamara ejo bundi baraje bagitera inda urumva koko ati bura kukirekura hakiri kare kitazaduteza ibibazo iwe rero yashyigikiraga umuhungu we sogokuru nawe akanshyigikira ariko sogokuru yarambwiraga ati ntacyo humura ntacyo uzaba uzagukubita ariko inkoni ntabwo zizakwica akakubwira gutyo niwe muntu wangiriraga impuhwe wenyine muri urwo rugo ni ukubwo ubuje i Kigali utangiye gukora amafaranga utangiye kubona araje wumva ubuzima bumeze neza
ya amafaranga ntago yahisaza ngewe hano hambere nakoze uwo mama yaranyambuye yanyima amafaranga yanjye ahandi nagiye gukora nagiye kurera umusaza umusaza urwaye rwose umeze nabi ari kukuka kanyuma bakajya bamembarera amafaranga make bantangije amafaranga 20 banangije 20 rero ndayakorera nkora amezi 3 ariko mwaza amezi 3 muri aya mezi 3 nahuye n'ikibazo nyine munanerinda anenda rero gukora bihita byanga bintu bimpa bimurundi rugendo aho hantu sinakomeje kuhakora nahise mpafa uwanenda we ntago nigeze na ibintu byinshi nigeze ngerana nawe ko nakoze akazi nyine kwa kundi kugenda ushakisha nta muntu ubuzi muri Kigali na kintu kugenda ushakisha akazi urumva niba narabonye akazi ko kurera umurwayi urwayi umeze nabi akazi naravuze saka akazi kameze gutya basi mbonye kandi wenda katara ko kurera umuntu urwaye urumva yari umusaza ukeneye kwitabwaho bimwe bishoboka kwa kundi umuganga yita ku murwayi ukeneye umuntu muba hafi buri segonda haba haziyemo n'inda rero biranga kumurera numva biranze nta amafaranga icyo gihe nigeze mbona wenda ubu ngubu nibwo navuga ko aribwo ntangiye kuba nagera ku dufaranga ariko mu myaka ya mbere kuva 2019 kugeza uyu munsi muri uyu mwaka ubu nibwo navuga ko ntangiye gufata ku dufaranga kuko n'ubundi abo bana njye bareba twamba na twose zihita dukemura ibibazo kandi nabwo ntibirangire urumva ufite urugendo rurerure rukomeye warababaye ariko ikizima ni uko wanababariye ibintu byiza duhura n'ibi bibazo ariko nanone kubabarira abo bantu baduhemuke ni cyumva wabwira mama wumubonye aguhaye umwanya wo kuganira nawe nk'uko nk'uko twicaye wamubwira iki njye mama wanjye namubwira ko mukunda byaba na byiza kama umwanya tukaganira aguhaye umwanya wamubwira ijambo gusa ati mama ndagukunda namubaza icyamuteye kutanyereka papa wanjye nagira imana akakimbwira ubwo nyine twagirana ikiganiro bitewe n'uko yaba yabyakiriye aba agifite cya gikomere namwihorera kubera ko ntago ari byiza kwirwa umubyeyi aterana amagambo n'umwana namwihorera ikiruta cyose ni ukukunda mama wawe kandi umwifuriza ibyiza ko hari igihe atashobora kuba mu mwanya wo kuganira nawe ariko nabanza nkamubwira iby'ingenzi ni iki wamubwira cy'ingenzi njyewe namubwira ko mukunda ariko yampohoteye cya mbere nabanza nkamubwira ni uburenganzira bwa mbere wanyimye bwo kunyereka papa umuryango wanjye nta kuntu umuntu akura atazi umuryango ariko nkamubwira ko yambabaje yanamvukije amahirwe y'ubuzima nk'ubu hari aho nshobora kujya akaba ari akazi kananira kubera iki njyewe nkiri umwana mama wanjye yamfunnye umugongo yakuvunnye umugongo ate se kandi ko ari umwana njyewe nararyamye ndyamye nasinziriye mama wanjye we yaraje arankandagira mu mugongo wangana gute cyo nari mutoya mfite nk'imyaka nk'itanu ku buryo nanarize bakavuga ati ni bya bindi by'abana iki nyine mbura umuntu wanyitaho kandi nari mbikorewe na mama wanjye ntabwo sinigeze mbona nyine kirengera wenda ngo mbe najyanwa kwa muganga utugufwa tucyoroshye wavunitse amagufa y'umugongo nk'ubu hari nk'igihe nko kumesa ntabwo njya mbishobora nk'iyo nangiye gukora akazi nyine kenshi birangora ntabwo nshobora sinshobora kwicara umwanya munini sinshobora kumesa kwa kundi nyine ujya guhinga sinshobora guhinga umwanya muremure mpita numva nyine mu mugongo hagize ikibazo n'igihe mara nk'iminsi nk'itatu ntabyuka bitewe n'akazi nakoze kandi nanone ntabwo wabaho ushakisha umuntu ntabwo uha akazi ngo ukange uremera ugakora nyine ukajya kwa muganga ukamwereka ko ubabaye wagiye kwa muganga kubera ikibazo ufite
ariko ari igihe umuntu akubwira ati ni ukwanga akazi ni iki ni ukwiyemera ariko umuntu afite icyo kibazo ubwo rero ni igikomere ngendana nabimubwira rwose wagerageje se kwivuza aho washoboreye urumva niwe wenyine wari ubizi ko hari wanavunitse nyogukuruwe ntabyo icyo gihe yitayeho na mama wawe nyiri kubikora nawe nta kintu byamubwiye hanyuma se uko ugenda ukora ugenda wumva umugongo kuri ntabwo ugerageza kwivuza ngo urebe niba bishoboka ko bakuvura ngiye nagiye kwa muganga barambwira ati se cyane nk'iyo mukecuru namubwiraga ntindwaye umugongo ukiri n'umwana nyiri umwana yarambwiraga ati se ni gute umwana w'imyaka ingana gucya yarwara umugongo akanyamaganira kuri ngiye rero naje kugerageza kujya kwa muganga bancisha muri radiografi bambwira ko mfite ikibazo cy'umugongo rwose barabibona babona ko binagaragara ariko bambwira ko mfite ubushobozi nyine nagenda nkivuza amagufwa bakaba bayashyira ku murongo neza bakubwiye ko bishoboka ariko nta bushobozi ndabona pole pole biragoye kandi biranababaje aha terifibwo twaza kumeza tukaganira kuko ufite ubuhamya burebure hari n'ikindi gihe hari n'ahantu uva muri Kigali uragenda uva mu Rwanda uragenda naragiye ari ugushakisha gusuma ibereho ariko ibyo aribyo byose bigenda bizi ubona bigenda bishoboka ngenjya kuva mu Rwanda ntago byari byoroshye byari urugamba rukomeye niba twazakora ikindi kiganiro ariko byari bikomeye nyine kugira ngo umuntu ajye gutoroka agende ntago biba byoroshye ntago biba byoroshye reka tuzabivugeho wenda n'ubutaha kuko nabyo ubwabyo nabyo n'ubundi buhamya burebure tuzaganira ubutaha hanyuma rero twebwe ndetse n'abandi bantu bagukurikiye ari buze kugukurikira icya mbere ngenda kwifuriza gukomera kandi wambwiye kusenga ugikomeza no kurusenge usenge Imana igufashe ubone ubwo bushobozi bwo gufasha barumuna bawe nayiguhe kandi no kwihangana no gukomera kandi unababarire bya nyabyo nukuri ubabarire bya nyabyo ababyeyi bawe uburi mukuru se ngombwa ko rwose uhora ushaka kumenya ngo mama ari he ariko kuko uzi uko wabayeho n'iki ukomeza ubisengere wenda Imana izamufasha hari na wagaruke abane namwe no kubisengera byose ujye ukomeza ubisengere kandi ugire na kuhaje wowe nabonye ufite kuhaje wanjye mba meze neza ubu meze neza kandi ukomeza umere neza wiragize Imana nyagasana azagufasha hanyuma n'undi muntu ahari aho ari hatandukanye turaza gushyiraho nimero za Delphine umuntu yumva ashaka kumuganiriza se kumufasha ariko atari babantu nanone baprofitira mu kavuyo si byo yego abantu bifuza kuganiriza kukubaza amakuru mu buryo bumwe cyangwa ubundi nabo bashobora kuza kubona nimero zawe aho ngaho bakazakuganiriza cyangwa se bakanagukomeza tubwiye ko ari abantu baguhamagara bakakubwira ko umuhuje ikibazo ko kandi bo bakomeye yego ukomeze rero wihangane kandi ukomere kigabo ushikame ewana imirimo yose ushoboye igihe uyikora kugira ngo ugire aho uva naho reka tugushimire rero wakoze kuza kutuganiriza kuri Host TV Show murakoze nawe twararikira ikiganiro cy'ubutaha na Josiane Uwimana bye bye.